Umugoroba mwiza, nshuti bakunzi bacu. Tuze mu mwanya makuru y'iteganyagihe mutegurirwa n'Ikigo cy'u Rwanda gishinzwe ubumenyi bw'ikirere, Meteo Rwanda. Gihe kuyabagezaho nitwa Umuhoza Janet. Tugiye kurebera hamwe uko ikirere kiriho cyifashe mu Rwanda uyu munsi, ubwo kizaba cyifashe umunsi w'ejo, n'uko kizaba cyifashe mu minsi 5 izaza. Uyu munsi ku masaha ya mu gitondo habonetse ibicu byiganje bitatanze imvura mu gihugu hose, naho ku masaha yo ku gicamunsi hagiye haboneka ibicu byiganje byiyongereye, ariko nta mvura byatanze ahenshi mu gihugu. Naho iminsi w'ejo tuzabyuka dufite ibicu byiganje n'imvura ku masaha yo ku gicamunsi, imiyaga izaba iringaniye. Ku masaha ya mu gitondo tuzaba dufite ibicu byiyongereye, ariko nta mvura bizatanga. Nk'uko twabivuze, mu majyepfo mu masaha ya mu gitondo hazabyuka ibicu byiganje ariko bidatanga imvura, igipimo cy'ubushyuhe bwo hasi kizajya kuri degere Celsius 16. Mu burengerazuba hazabyuka ibicu byiganje bidatanga imvura, igipimo cy'ubushyuhe bwo hasi kizajya kuri degere Celsius 14 mu karere ka Nyabihu, abandi bazaba bari hagati ya degere Celsius 14 na degere Celsius 17. Majyaruguru nabo bazabyuka bafite ibihe by'ibicu byiganje bidatanga imvura ku masaha ya mu gitondo. Igipimo cy'ubushyuhe bwo hasi mu majyaruguru kizajya kuri degere Celsius 13 i Burera ndetse n'Igicumbi, naho abandi bazaba kuri degere Celsius 15 ndetse na degere Celsius 16. Mu burasirazuba nabo bazaba bafite ibihe by'ibicu byiganje bidatanga imvura, igipimo cy'ubushyuhe bwo hasi kizajya kuri degere Celsius 16, kizagaragara mu karere ka Rwamagana. Abandi bazaba bari kuri degere Celsius 17 ndetse na degere Celsius 16. Mujyi wa Kigali natwe tuzabyuka dufite ibicu byiganje bidatanga imvura, naho igipimo cy'ubushyuhe bwo hasi kizajya kuri degere Celsius 17. Ku masaha yo ku gicamunsi rero, mu majyepfo harateganywa kuzarangwa n'ibihe by'imvura, naho igipimo cy'ubushyuhe bwo hejuru kizajya kuri degere Celsius 27, kizagaragara mu karere ka Gisagara. Mu burengerazuba nabo bazaba bafite ibihe by'imvura ku masaha yo ku gicamunsi, igipimo cy'ubushyuhe bwo hejuru kizajya kuri 26 i Rubavu, i Karongi ndetse n'i Rusizi. Mu majyaruguru nabo bazagira ibihe by'imvura ku masaha yo ku gicamunsi, naho igipimo cy'ubushyuhe bwo hejuru kizajya kuri degere Celsius 26 mu karere k'i Rulindo. Iburasirazuba nabo bazagira imvura izaba irimo inkuba ku masaha yo ku gicamunsi, naho igipimo cy'ubushyuhe bwo hejuru kizajya kuri degere Celsius 28 mu karere ka Nyagatare. Mu Rwanda, i Kigali nako tuzaba naho dufite ibihe by'imvura ku masaha yo ku gicamunsi, naho igipimo cy'ubushyuhe bwo hejuru kizajya kuri degere Celsius 28. Turebeye hamwe uko ikirere kizaba cyifashe muri iyi minsi 5 izaza, ni ukuvuga kuva ku itariki 6 kugeza ku itariki 9, muri rusange hazaba harimo ibihe by'imvura. Umunsi w'ejo ku itariki 6 hazaboneka imvura cyane cyane mu masaha yo ku gicamunsi, naho ku itariki 7 n'8 ise nk'aho igabanutse, hama ku itariki 9 yongere izamuke mu gice turimo ndetse n'igice cy'u Rwanda giherereyemo. Igipimo cy'ubushyuhe bwo hasi cyo kizajya kuri degere Celsius 13, naho icyo hejuru kizajya kuri degere Celsius 28. Umunsi w'ejo rero mu Rwanda izuba rizarasa saa 11:39 za mu gitondo, rirenge saa 12:02 za nimugoroba. Murakoze, tubararitsa Yezu, mugire umugoroba mwiza.